Mwanzi mawino Roho nyiri naza azabayobora kuri kose kwa Kristo bavandimwe muri gahunda tugira yo gusangira ijambo ry'Imana ndagira ngo muri aka kanya kwitegura kwizihiza umunsi mukuru wa Pentecoste kongere tuzirikane ku murimo wa Roho Mutagatifu ku bikorwa bya Roho Mutagatifu ubuzima bwa Kiliziya ubuzima bw'abakristo umwe muri iyo mirimo rero ni uyu nguyu wo kutuyobora mu kuri Roho akadufasha kubaho mu kuri kenshi yo dusenga dusaba Roho Mutagatifu haba ubwo twibanda mu gusaba imbaraga Roho w'imbaraga ni byiza gusa ingabire bijyana inakomeye n'urumara atanga n'ukuri kuko ufite imbaraga zidahimbajwe n'ukuri n'urukundo ashobora gukora amahano menshi yitwaje izo mbaraga byanarimba akayitirira Roho Mutagatifu rero ko dukomeza kuzirikana reka tubanze twumve ijambo ry'Imana dusanga mu ivanjiri ya Yohani umutwe wa 16 muri icyo gihe Yesu agiye kuva kuri iyi si ngo asange se abwira abigishwa be ati sinabibabwiye ngitangira nkuko twari kumwe ubu rero nsanze uwantumye none muri mwe nta wumbaza ubwo mbabwiye ibyo umutima wanyu wuzisha ariko mbabwira ukuri ngiye byabagirira akamaro kuko ntagiye umuvugizi ntiyabazamo ariko ningenda nzamubohereza kandi namara kuza azereka abisa aho icyaha cyabo kiri naho ubutungane buri n'urubanza uko ruteye azabereka icyaha cyabo kuko batanyemeye azabereka aho ubutungane buri kuko ngiye kwa data kandi mukaba mutakimbonye azabereka uko urubanza ruteye kuko umutware w'isi yaciriye urubanza ndacyafite byinshi nababwira ariko ubu ntimwashobora kubyakira ariko Roho nyir'ukuri wo naza azayobora mu kuri kose kuko atazavuga yitumirije ahubwo azavuga ibyo yumvise byose kandi azabahanurira n'ibizaza azampesha ikuzo kuko azahabwa ku byanjye akabibamenyesha ibyo Data atunze byose ni ibyanjye iyo kinteye kuvuga ko azafata ku byanjye maze akabibamenyesha iyo ni ivanjiri ntagatifu Roho Mutagatifu afite umurimo ukomeye wo kuducengeza mu kuri kw'Imana uwo murimo wo gucengera ukuri wagiye ukurana na Kiliziya mu gihe imurikiwe na Roho Mutagatifu yagiye yaguka kandi yagura imyumvire yari yifitemo ku byerekeye amabanga y'Imana n'umukiro wa muntu ikimenyetso cy'uwo murimo cyabaye ijambo ry'Imana Bibiliya Ntagatifu ifite inkomoko mu ruhererekane rwa Kiliziya imurikiwe na Roho Mutagatifu inyigisho za Kiliziya uko iminsi yagiye ikurikirana nazo zakomeje kugaragaza gucengerwamo na Roho Mutagatifu nyir'ukuri ese bakristo bavandimwe kuri ni iki umwe aravuga ngo na Yesu ntiyagishubije ukuri ni uguhuza ubwenge bwawe n'ibiriho noneho uko ugenda ubihuriza muri wowe bikabyara ubumenyi kuba Kristo ukuri kw'ibiriho byose buri mu wabiremye kuri twe ukuri bivuga guhuza ubwenge bwacu no gushaka kwe kubaho mu butungane no guhuza imibereho yawe n'icyo waremewe umurimo wa Roho Mutagatifu rero twumvise mu ivanjiri ngo agaragazaho icyaha kiri icyaha cy'isi kiri mu kwitandukanya nkana no gushaka kw'Imana gusuzugura Kristo wayo n'inkuru nziza kwirengagiza nkana ivanjiri ubunyesi burangwa n'ubuhakanyi kwikuza kwikunda umururumba n'inarini urugomo rwikisha amaboko ubushurashuzi gusuzugura abaciye bugufi ironda koko n'ironda ruhu akarengana kariko kose muri rusange Roho kandi agaragaza aho ubutungane buherereye ubutungane ku bw'ijambo ry'Imana buteye bute ubutungane buri mu kubaho wihuza rwose n'ugushaka kw'Imana
guba hurengeye kuri twe Yesu Kristo niwe wumviye Imana muri byose kuba Kristo niwe rugero rw'ubutungane kwicisha bugufi kwe ubwiyoroshye bwe uko yakiraga bose impuhwe ze imbabazi ze kwihangana n'ibindi Roho Mutagatifu kandi azagaragaza uko urubanza ruteye umusaraba Yesu Kristo yagaragaje rwose icyaha cy'isi kandi arakihatsindira imbere ye buri wese agira amahitamo ye hari uhitamo kuba mu ruhande rwa nyirarupfu wagaragaye mu bishibe cyangwa uruhande rw'ubuzima bugaragara muri ntama wishwe akazuka Kristo ni urumuri kandi roho we aba muri twe urumuri uduhamagarira guhitamo icyiza no kureka ikibi ijambo ry'Imana muri Zaburi ya 23 itubwira ko intungane cyangwa se uzinjira mu ngoma y'Imana ari ukurikiza ukuri ku mutima we iyo umukristo nyawe asenga agasabira n'abanzi iyo avugira abaciye bugufi iyo atabaza yamagana akarengane n'ihohoterwa cyane cyane ahanura abakomeye b'isi birumvikana ko aba yifuza ko umuntu rwa Kristo rwasagamba aba yifuza ko abantu bajya ku ruhande rwa nyir'ubuzima aho kuba kuri nyirarupfu birumvikana ko abafite inyungu mu by'isi batamurebera izuba kuko badahuje icyerekezo gitabo cy'ubuhanga umutwe wa kabiri kitubwira uko bigenda ngo abanyabyaha abagome baravugana bati twibasire intungane kuko itubangamiye ikarwanya ibikorwa byacu ikadushinja ko twarenze amategeko y'Imana tugahemukira umuco mwiza badutoje kwirabukwa byonyine biratubangamiye kuko imibereho yayo idasa n'iy'abandi nimucyo tegeragereshe ibitutsi n'ibitotezo kugira ngo tumenye ubwiyumanganye bwayo nimureke tuyitange yicwe uruteye isoni kuko icyo gihe Imana izayihagararaho dukurikije nanone uko ibyivugira umuhanga witwa Plato wabayeho mbere ya Yesu Kristo mu gitabo yise La République yari ibazaga ati ese amaherezo y'umuntu ubeshejweho n'ukuri azabayahe mu gusubiza icyo kibazo yaragize ati njye mbona amaherezo ye ari ukubambwa bidakeye kabiri biba bibaye kuri Yesu Kristo bene nyirarupfu Zaburi bita abasazi kuko umusazi aba yibwira mu mutima we ko nta mana iriho ikiriho ni ifaranga icyubahiro ubutegetsi ufatirizaho kugeza agakanu bagaciriye abantu bahitamo inzira y'urumuri rwa roho bakunze kuba bake gusa Zaburi zitubwira ko babengerana nk'inyenyeri mu ijoro ry'urwijije aba nubwo bateye umwete ababareba bakristu naho twagombye kuba gusa nk'uko mubizi intambara turwana mu mitima zibari nyinshi ndetse mu gihe kimwe nsanga ndi gukorera no ku gipande cya nyirarupfu Pawulo bati mbega ukuntu ndi umuntu w'umunyarizazane mu gusoza iki gice cya mbere twakwibutsa ko ukuri kw'Imana kwatugejejweho n'Imana ubwayo muri Yesu Kristo wigize umuntu uko ibyanditswe bivuga kandi byagiye bisobanura n'uruhererekane rwa Kiliziya no mu nyigisho zayo uko kuri kw'Imana kandi kunyura no mu ijwi ry'umutima n'ama wa buri wese muri twe ibyo duhamagariwe ni ukwakira iryo hishurwa ryose uko ryakabaye twirinda kwitoranyirizamo ibinejeje umutima wacu gusa kuko kimwe mu bituma urumuri rwa roho rutatuzamo ni kwihunza ijambo ry'Imana iyo rinsaba guhinduka kuri kimwe no kuri kiriya iyo rinsaba kuva mu byaha cyane ko burya ngo icyaha kiraryoha unkanguye ngo mve mu bitotsi abasa n'unsagarira hari nyamara muriro uzakomeza ikijuru uko roho yawe imana mukorera y'ubufatika ndabararikira kuzakomeza kubana natwe imana
tubahumurije. Muriro urukundo rw'ijuru. Novo